Fatika inikaramu twiga amasomo y'ubuzima utazigera wigishwa n'undi mwarimu wari wese uretse umwarimu w'ubuzima. Uyu munsi munyemerere nsoze ibice by'amagambo yahindura ubuzima yavuzwe na RNG White, cyane ko hari abantu benshi bamumbajije. Ikiro ni igice cya gatatu, sinzi niba turagishyiraho akadomo cyangwa turagishyiraho akitso, bizaterwa namwe. Kubera ko uyu mugore ushobora kumuvuga umwaka ugashira ari uvuga gusa mu ijambo ryahindura ubuzima. Amazina yiswe n'ababyeyi be ni Ellen Gould Harmon, yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwa 26 Gushyingo mu mwaka w'1827, apfa kwa 16 Nyakanga mwaka w'1915. Nyuma rero yaje kumenyekana ku izina rya Elena White, kuko yashakanye na James Springer White, bituma rero amenyekana kuri ako kazina ka White ko mu mazina y'umugabo we. Izina rye Gould rikunze kwandikwa rihinnye mu kuntu bakandika RNG White, no ku bitabo bye byinshi niyo mazina riho. Yavukiye rimwe n'impanga ye Elizabeth, babyawe rero na Robert ndetse na Eunice. Robert rero akaba se wa Ellen, yari umuhinzi akanakora ingofero. Ellen G. White yamenyanye na James mu mwaka w'1845, bashakana mu mwaka w'1846. James yamukundiye ko yari umuntu wigaruriye Yesu, wamwiyeguriye kandi akabona yari umuntu uvugana n'Imana by'ukuri. James na Ellen babyaye abana bane b'abahungu, ariko babiri nibo babashije gukura. Kubera kumwe yapfuye afite amezi atatu, undi apfa afite imyaka 16. Uyu mugore rero ufatwa mu mateka y'iyobokamana nk'umuntu udasanzwe kubera ibigwi bye, ni nawe ufatwa nk'inkomoko y'itorero ry'Abadivantisi b'umunsi wa 7, ni nawe wadukanye inyigisho za kidivantiste zamamaza isabato sabatarianism, afatanyije n'umugabo we James ndetse na Joseph Betts. Kubera ibitabo RNG White yanditse n'uburyo yamamaye mu kwigisha inyigisho za kidivantist, Smithsonian Magazine yamushyize mu bantu 100 batazibagirana mu mateka y'ibihe byose, yaba ya Amerika ndetse n'isi yose. Uyu mugore rero amateka agaragaza ko yagize amayereko 200 yerekeye ku bizaba mu isi. Aya mayereko yemejwe n'abadivantiste ba mbere, n'ubu ngubu yemerwa n'abadivantiste ku isi yose, ndetse bemeza ko ubuhanuzi bwe buhamanya n'ukuri kugaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe, kimwe mu bitabo bikubiye mu buhanuzi bwo kurangira ku isi no kugaruka k'umwami Yesu Kristu. Nk'uko abakristu babyizera, mu mahame agenga itorero harimo ihame rivuga ko imwe mu mpano za Mwuka Wera ziranga itorero ari ubuhanuzi. Bakongeraho ko ubwo buhanuzi bwagaragajwe mu nyigisho za RNG White nk'intumwa y'Imana. Inyigisho ze rero zagiye ziteza impaka mu bihe byinshi. Yandikaga mu mwuka wo kunenga no gutunga urutoki Kiliziya Gatolika n'inyigisho zayo. Urusobe rw'izo nyandiko rero rwiswe Great Controversy Theme. Ibi byose rero byagarukaga ku bugorozi bwagororaga ibyo yerekanaga ko byagoretswe na Kiliziya Gatolika. Muri urwo rusobe rw'izi nyandiko rero harimo kimwe mu bitabo by'ibyamenyekanye ku isi yose cyitwa The Great Controversy. Mu Kinyarwanda cyitwa Intambara Ikomeye. Iri jambo intambara rero rishaka kwerekana intambara, ukutumvikana, ukuvuguruzanya biri hagati ya Kristo na Satani, kandi iyo ntambara irwanirwa ku bayoboke. Hari abayoboke bayobotse Yesu Kristo, hari n'abayobotse Satani. Mu mwaka w'1858 bwo yagize iyerekwa ngo ryamusabye kwandika igitabo cy'intambara ikomeye. Icyo gihe ngo yeretswe Yesu n'abamarayika barwana intambara ikomeye na Satani n'abadayimoni. Intego nyamukuru y'iyo ntambara
yari yo kwegukana umuntu mu bindi bitabo rero bya RNG White yifashishwa mu iyobokamana rya kidivantiste harimo icyitwa kugana Yesu Steps to Christ cyahinduye mu ndimi ijana mirongo ine zo hirya no hino ku isi hari n'icyitwa uwifuzwa ibihe byose The Desire of Ages nacyo kiri mu byasohowe inshuro nyinshi ku isi mu buzima bwa RNG White yasohoye inyandiko articles ibihumbi bitanu n'ibitabo mirongo ine hakiyongeraho n'umuzingo w'inyandiko yandikishije intoki ugizwe na page zirenga ibihumbi ijana ahanini byibanda rero ku mayerekwa yagendaga agira akaba ibyibanda ku buzima n'imirire ndetse n'ibyibanda ku mibanire rusange y'abantu ndetse n'uburezi n'uburere ushaka kureba cyangwa se kumva amwe mu mateka ye yose wanyarukira kuri YouTube dash dash TV ukareba episode ibanziriza iyi ngiyi twanagarutse ku kuntu afite imyaka icyenda yahuye n'igikomere cyahinduye ubuzima bwe Aaron yakunze no kwandika atanga inama z'ukuntu itorero rikwiye kwitwara mu bihe by'imperuka yerekanye uko abantu bakizwa bagakizwa n'ubuntu kubwo kwizera kagaragaza ko abantu ari bo kibuga cy'intambara ikomeye hagati ya Kristo na Satani kandi akavuga ko kwizera nyakuri kugomba gushingira ku mucyo mushya Imana yerekanye mu bihe bye kandi yagiriye abantu inama yo gutungwa n'ibiribwa by'umwimerere bagakunda imboga n'imbuto bagakunda amazi bakirinda itabi uziko Aaron yabujije abantu itabi kandi icyo gihe cye abaganga batararibuzanyaga yanditse ibitabo byinshi cyane byuzuyemo inama ku buzima n'imirire nyuma rero yuko umugabo we apfuye mu mwaka w'1881 Aaron White yakomeje imirimo y'iyobokamana aza gupfa mu mwaka w'1915 ashyingurwa iruhande rw'umugabo we muri leta ya Michigan aha aba bombi bashyinguwe ndetse n'aho bari batuye ubu hafatwa nk'ahantu abadivantiste bakorera ubukerarugendo bw'iyobokamana bakamenya byinshi ku mukurambere wabo nta kuntu rero tutagaruka kuri amwe mu magambo yahindura ubuzima dusigiye mu gice cyayo cya gatatu cyane ko hari abantu benshi babyifuje RNG White yaravuze ngo umwuka mwiza amazi meza izuba ibidukikije byiza ibi byose n'uburyo bw'Imana bwo kugarurira abarwayi ubuzima yaranavuze ngo mu gihe cy'ibyago bikomeye Imana ya Eliya izamura ibikoresho by'abantu kugira ngo itange ubutumwa butazacecekeshwa yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana uyu munsi yaravuze ngo icyampa ukamenya ko buri mwanya wose ubonye ari zahabu buri munsi wose burya ni zahabu buri kanya kose ubonye ni zahabu twebwe tubyizera neza yuko buri munsi wose burya ari umunsi mukuru buri kanya kose gafite agaciro gakomeye uko ugenda usaza nibwo ugenda ubona ko buri munsi wose buri mwanya wose ari zahabu niyo mpamvu ugomba kubaho buri munsi nk'aho ari wo wa nyuma kubera ko hari igihe bizaba impamo buri munsi wose burya uzana n'ibyawo ni mushya ku giti cyawo kandi uhora wihariye kwawo twemera ko buri munsi wose ari special ishimire buri munsi nk'aho ari wo wa nyuma ari igihe ayo mahirwe batazagaruka umuntu abaho rimwe ariko iryo rimwe iyo ribayeho neza riba rihagije niyo mpamvu RNG White yavuze ngo icyampa ukamenya ko buri mwanya wose ubonye ari zahabu Ellen yaravuze ngo nyuma ya Bibiliya ikindi gitabo gihambaye cyo gusomwa ni ibidukikije nature nyuma ya Bibiliya ikindi gitabo gihambaye cyo gusoma ni ibidukikije RNG White yaravuze ngo uko wiyegereza Yesu niko ubusembwa bwawe bugaragara mu buryo butandukanye ugatangira kubonera ibintu mu ruhande rwiza yaranavuze ngo amasengesho ntabwo amanura Imana kuri twe ahubwo amasengesho atuzamura ku Mana
Ellen yaravuze ngo tugomba kwihatira kumva intege nke z'abandi. Burya iyo watangiye gucira urubanza abaguye ku ruhande rumwe ni wo baguye mbere yabo. Kubera ko tugomba kwihatira kumva intege nke z'abandi. Ellen yaravuze ngo ushobora kuzababazwa cyane n'urupfu rwa nyoko. Ariko reka nkubwire ko ntajya nerwa agahinda n'intungane ipfuye. Kuko nizera ko azazuka ubwo impanda y'Imana izavuga. Nzi cyo gushyingura bukunda bivuze. Data, mama, basaza banjye n'abavandimwe banjye, mugabo wanjye n'abana banjye babiri b'abahungu. Abo bose basinzire mu bituro byabo. Ariko nizera ko bazazuka ubwo impanda y'Imana izavuga. Uyu mugore yaravuze ngo iteka ryose Satani adusezeranya inzira ya bugufi. Iteka ryose Satani adusezeranya inzira ya bugufi yo kugera ku byo twifuza byose. Akadusezeranya inzira zoroshye. Ariko niba wizera Kristo, ntuzigere wicara ku ntebe ya Satani ngo nuko yoroshye ndetse gusaba gukora bike. Ahubwo haguru kugere ku ntera ihambaye ku rwego rwo hejuru kubera ko ufite amahirwe yo kubigeraho. Niba ushobora gutinyuka inzira zigoye no gukora ibivunanye, nta kintu na kimwe utazageraho muri ubu buzima. Ellen G. White yaravuze ngo ubutunzi bwose bw'isi ntabwo bufite agaciro gahagije kugira ngo bucungure umuntu urimbuka. Aranavuga ngo nta munyabyaha ku buryo adashobora kubona imbaraga, ubuziranenge no gukiranuka bituruka kuri Yesu wamupfiriye. Ellen yaravuze ngo impano zirushaho kwikuba iyo zikoreshwa. Gukoresha impano bituma yikuba kurushaho. Impano nicyo kintu kikuba uko kirushaho kubyazwa umusaruro. Aranavuga ngo ntihakagire umuntu uvuga ko yubaha Imana hanyuma ngo yirengagize cyangwa se akerense imibereho myiza y'umubiri we, maze yibwire ko kutirinda atari icyaha kandi ko bitabasha kugira ingaruka mu by'umwuka. Hari isano y'ubumwe hagati y'umubiri n'intekerezo zacu. Ellen yaravuze ngo gukabya mu mirire, mu minywere, gukabya mu gusinzira ndetse no mu byo tureba ni icyaha. Iyo imbaraga z'ibikorwa by'umubiri n'ubwonko zihurije hamwe mu mibereho myiza bitanga umunezero. Kandi uko izo mbaraga zirushaho kwerekezwa mu bitunganye, ni ko umunezero nyakuri urushaho kwiyongera. Hanyuma Ellen yaravuze ngo ikintu cyose kigabanya imbaraga z'umubiri gica intege ubwenge, kigatuma budashobora gutandukanya ukuri n'ikinyoma. Ibyo bituma rero tutabasha guhitamo icyiza mu buryo bukwiriye. Iyo utabasha rero guhitamo icyiza mu buryo bukwiriye, ubura imbaraga zihagije n'ubushake bwo gukora icyo ngicyo uzi ko ari cyiza. Yaranavuze ngo umubiri mutaraga ni igikoresho cy'Imana. Iyo rero dukoresha nabi zimwe mu mpano cyangwa se zimwe mu mbaraga z'uwo mubiri, tuba twima Imana icyubahiro kiyikwiriye. Kubera ko umubiri mutaraga ni igikoresho cy'Imana, ni uwayo. Kubera ko yarawuremye iranawucungura. Kunanirwa kwita rero ku mibiri yacu ni igitutsi k'umuremyi. Amategeko Imana yashyizeho abaye yubahirijwe, yarinda abantu indwara no gupfa bakenyutse. Imana yatanze ku bwinshi ibituma ibiremwa byayo bikomeza kubaho mu munezero. Iyo amategeko yayo rero ataza kugomerwa, byose bigakorwa mu buryo buhuye n'ubushake bwayo, umuntu yari kugira ubuzima bwiza, amahoro n'umunezero, bigasimbura amakuba n'ibindi bibi bihoraho muri buno buzima. Mu magambo yose rero Ellen G. White yavuze muri iki gice cya gatatu, reka nyasoreze kuri iri. Uyu mugore yaravuze ngo ni ihame rusange ko igihe cyose umuntu yanze gukoresha imbaraga yahawe n'Imana, ubwo bushake burabora kandi bukarimbuka. Niba mvure imbaraga wahawe ugomba kuzikoresha, kandi nta gihe nyacyo gutangira kuzikoresha kiruta none. Iri jambo rero ndigarutseho kubera ubusabe bwanyu. Hari abanyandikiye kuri YouTube benshi,
bifuza yuko twagaruka kuri LNG White.